Ibizami ni 99.5 ku bari biyandikishije. Muri abo ngabo rero bakoze ibyo bizami, 91,298, 71,746, cyangwa se 48.6% nibo batsinze. Muri abo ngabo, abahungu bakaba bari bagize 55.5%, abakobwa bakaba bari 49.5%. Nguko uko abana bakoze mu bizamini bafashe barangiza icyiciro cya segonderi. Reka ntangire nshima abanyeshuri bahize abandi ko bakoze neza. Uyu munsi rero, kwereka umuntu ko yatsinze cyangwa se yatsinzwe, dutekereza ko ari nabyo abantu benshi bumva kurenza ubwo twari dufite ibyiciro navuga ko ari nka bitatu. Ngira ngo uko turi buze kubibona, abanyeshuri mu kanya nidufungura système baraba bashobora kubona amanota yabo, nyita y'umwimerere, raw marks. Ni ukuvuga ngo aramenya ko niba yatsinze imibare, yatsinze physique cyangwa se ibindi byose yiga, aramenya amanota yagize.